nakunze ubuzima bwe mugiye bukangara tete. Bruce Melody mwakunze ubuzima bwe buri mukangara tete agiye gufunga igitaraganya. Nyuma yaho Miss Jolly agaragarije yuko ari mu bantu bagiye kurwana ku gitsina gore. Habonetse undi mu feministe bita Emmy Kinagi ugiye kumufasha we ngo agiye kujya ashoramo n'amafaranga ye. Ngo rwose yabonye ngo umuntu wiyemeje kubikirura ngo nawe amufashije akabikirura cy'ikigabo nta kintu byaba bitwaye. Gusa dusubije amaso nyuma turi kureba kesi bari gushinja Melody tukabona n'ubundi niyo mu legend bita ndirimba ati bari bamushinjije kandi arayirokoka. Bishatse kuvuga yuko niba ndimba atasiga yibereye ku ma YouTube n'umuntu bamushinjaga yuko yariye uncence bari kureba na kana ko mu jisho. Bruce Melody uri mwako ciga yari ntago icyo kirega ari cyo cyamuteza ikibazo. Izi miliyoni zigiye guhira mu iki kirego ko mbona zishobora kuba zigiye kuba izahiriye kuri Kagere Medi ngo bamubeshyere ko afite imyaka 12 kandi ashaje. Gufata ikirego cya ndimba tukakirega Bruce Melody kandi ndimba yarakirokotse. Ibi bisa nko kwandika basakuje Nyabugogo. Maze kubona yuko Jolly ari umuntu mwiza kandi yigeze gufata igihembo cy'umuntu wensipira abantu kubego rwo hejuru. Ndavuga nti Jolly nanjye nzamugwa mu ntege. Kandi ibi bintu twiga tuvuga wewe babikore mushiki wawe si wakumva ubabaye. Ariko nta mushiki wawe ufite abagari iwabo. Ibi bintu njye nanjye bikoreye mushiki wawe. Ikibazo ni Bruce Melody nanjye nakubanza. Ikibazo ni kimwe. Nimubwitwaze yuko mufite hiti na za koti za heri. Mufite abana muzabaterera inda muri za 2016. Ngo mugire ngo nimugira hiti ntabwo bizabagara. Ibi kinege rero niwe yararebye. Aravuga ati ibi bintu. Ibi bintu njyewe ndababaye. Urakubwaga yari afite hazaza. Bruce Melody arahica. Ndashyiramo n'amafaranga yanjye haleluya. Ndi kubona uyu mwana arenganurwa kubera miliyoni 10. Wa mwana sinkuzi ba Bruce Melody yaguteye inda koko niba yaraguteye inda sinkuzi ariko urasubijwe. Ariko umwana yavuze ati none se ko mwabagabo mwe ko muri inshuti ati mabera ati ramuskara aretse kare. Ariko njye buri areka ngubwire niba koko uriya muhungu wanjye njye eme ni inshuti yanjye ndanamukunda namufana byatara koko abagabo bagirana inama
niba koko Emmy ibi bintu batari kumubeshera yarabikoze eh. Ari amajwi akabaraje cyane ko na melodie igeze kuvuga ati amajwi avuga ko turabanebwe abana arabanebwe sayane kandi twarabyemeye kandi twarabyibagiye kandi ntabwo byari muri radio kandi telefone hari umuntu uri kukubwira ngo ngo niba uri umugabo umugore niyo yagufata uri gusambara ako kanya ntuzigere ubyemera Mira bintu rero ari amazwi systeme y'amazwi dukura kuyitekereza dukunda kugaruka tugasanga sitwe twayavuze ko twasanze nayo gatara kubitiye tristam mira bintu ngo sit ari amazwi aya gusaye aya Bruce Melody tabamedi na badebe na banebwe saye nakeza repute kare amazwi ya Emmy araje nuko nandi urahamu umuntu ubwo babigarutse nubwo babigarutse kuko ura no umuntu umugabo twarahwenda namubwandinda gufana kandi ko kuri amukaba kuri ibintu bya Nita amafaranga uceceke. None niba ashaka kwishora kujya mu melodie amufunga rajana bite? Niba funga melodie se njye w'ubugambo bwo kumuvuga aho nkari byabuzavaje. Oya ya. Aho Emmy aramutsafunga melodie. Ubonga aho uramutsiki. Uzi Emmy afunze melodie? Abantu yabafungiye umugati, Irene umugati hasi, Disikarema umugati hasi. Nanje umugati hasi. Raki umugati hasi. Team Bios umugati hasi. Team Bira reboot. Team Bira irakataje bayemera ya nabi. Ubu tuvuga n'umuntu bitema ikinegera ashaka guturika meza y'abantu bagera nko ku 300 ashaka gufungisha igitangaza. Yego. Ibi bintu nako twabyemera kubera yuko ubutegetsi bw'igihugu buravuga ngo ibitatemo kandi mbibona nzabivuga. Ndabwo cyose wambwira iki? Ikinaga nshahurishaga, ishaga yuko umubwira. Mubwire. Ikibazo ni ukumbwira ngo mbabwire nk'abari njye batuka. Kandi tuba turi, ndashaka ko igitsina ngo tukinjirane. Oya. Ntore y'umutwe ndende. Nubona ngaruka uzaza. Yego kivaza mu jori byapfuye. Ariko nge iyo se kandi nigeze mvuga ko akora ibintu bibi nyine ngo gatangiye kubona n'abafana Emmy uri umuntu w'umuga ko nanjye bira bintu bikore mushiki wanjye ntabwo twagenda namu neza nyine urumva Emmy bya kuko umukobwa yaravuze ati none se ati twifutegwe iyo mira yaravuze ati twitegwe kugufasha ibintu byose twiga kugufasha kugira ngo urugero neza nyihereye ho ngaho ngaho tawo gusa amafaranga kandi koko umukobwa nawe aracyaje atinzanira nyiye iki nyohereza uturu duke ati nyihera udufaranga duke ibyo birego bya melodi ubireke rwose ngo mvuma square ngo ntabwo yabareye mpe urarangarabajwe yabareye ahagarayime oya kuko njyewe amajwi menshi cyane ubuse yago uzi ko yago atari nawe wavuze ati ndashaka batatu ubuse ntabwo ari wavuze ko ngo jori ngo jori ngo nawe ngo aribo biriya by'abaminsi bakubitiwe ubu ntabwo ari wabivuze inde njyewe ntabyo navuze wako umuntu wafatira nazo yabasate reba jori n'ubwenge afite umbwira ngo prince kid ngo yaba ari mu bantu ngo bamufatirana wafatirana inkuba ariko nyasi cyakubyinjiramo nuko byavuze ngo bahawe ikamba ndereka wumva kujya ngo njye mbyinjiremo dore ibintu mbasha kwinjiramo neza nkabyinjiramo neza mumeka ameze neza ni ugufata abantu bashaka kwiga computer science na turizime ahantu bita muri Mauritius naragize nkababwira ati muze mbapurayingire mbagezeyo kandi turandikira na kontara si nkabura ku kampani bwa ntakigenda turandikira na kontara yuko amafaranga yawe mpaye n'ibidacamo nzayagusubiza kandi ndabizi ngiye ni urucabana ubikora uko ubyandika kuko ndabizi ko bizacamo so njyewe ufite amafaranga ufite n'impapuro
Nkugezayo si bya bintu urumva ubwo kandi nge ngubwira utuntu duke usabwa urasabwa passport urasabwa result slip yo mu gatatu urasabwa diplome yawe yo mu gatandatu sibyo niba utayifite ukaba ufite biroti yo mu kane no mu gatanu no mu gatarata ibyo bintu urabinzana ukanzana n'amafaranga make nkahita mbona ukuntu twikorera tu result slip ibintu bita admission neza mu gito ibyo nibyo nufata abantu nkabashoramo neza ukibivuga rero tunyibutse neza yuko abantu bashaka imiziki gukora imiziki abahanzi ni ukuvuga ngo buri kantu buri nguni njyewe niteguye kuba nagufasha kugira ngo umuziki wawe ugere neza ukazana amafaranga yo gukora audio no guhamagara abayirene ngo bakuzamu wakavuga ati njyewe niba ubyizeraye ko twagafashe ukaba ubyizeraye ko dusiga tuvuga ibintu bikagera kure bikaba nawe twabikugezaho abantu dusiga tuvuga ibintu bikaba barabizi None simero darari kuvuga ati ibyana none reka nikoze frigo none nje nabavunira umweto turebana mu maso nanangwa yakantu gakonje bubabwira uburyo tuzabazamura ubundi umuntu njye barabivuze ubu wumvishe abayumvishije kuri zaruka ngo 8 mirongo itatu 25 rimwe 7 gatandatu ni nimero zanjye wowe mpamagara umbwire ngo ndashaka kuzamuka ndi umuhanzi nabuze ahantu bicisha urumva njyewe ubundi kamubwira ubukanono kuvuga ngo mani amafaranga makeya mani maniga erega abantu bose bakorera indirimbo ariko abantu bose bahitiye bose ntabwo bahitiye kubera iki poromosiyo buriya niyo ihenda kurenza indirimbo kuko muri rero turi poromosiyo yigende ntutubona se ninafashe isaha nkakuvugaho gutya nkuko nicara nkavuga kuri Bruce Melody akaba aramenyekanye kuki wumva yuko nge ntabigukorera aba bantu bagera ku 100,000 bagera ku 10,000 barebye iki kiganiro bakumenye naba nkoze ikosa ribi